Nzasa nawe mu isi cyangwa mu ijuru? Ninde wasa nawe mu isi cyangwa mu ijuru? Amavi yose apfukame, Mana ushyizwe hejuru. Amavi yose apfukame, Mana ushyizwe hejuru. My name is Mico Bruno, nkaba nishimiye kongera kugaruka hano kuri channel Irabivivaguye TV. Ndabasaba kugira ngo mwicare hamwe, mukurikirane, mwumve ubwiza bw'Imana buri hafi yanyu. Dukomeze kumva Imana iri kumwe natwe, ivugana natwe biciye mu ndirimbo, mu kuramya no kuyihimbaza. Icyo nkomeza kubasaba, umusanzu ukomeye cyane: tanga subscribe kuri iyi channel, ukore ku nzogera, utange views. Uwo ni umurimo w'Imana uzaba wubatse kugira ngo ubutumwa bw'Imana bujye bukomeza kukugeraho umunsi ku wundi kuri channel Irabivivaguye, maze ukomeze urebe uburyo Imana izavivagura ibyawe. Vvvv, mvugira ngo amina. Nzayivuga ineza yawe, Mwami, aho nzaba ndi hose, mu mahanga no mu batakuzi. Iyo neza nzayivuga. Oh, nzavuga kugira neza kwawe. Oh, aho nzaba ndi hose nzavuga iyo neza. Oh, nzavuga iyo neza, nzayiririmba nyegiriyo. Njye nzavuga iyo neza. Oh, nzavuga iyo neza, nzayiririmba njye nyiriho. Umutima wanjye wuzuye indirimbo nyinshi zo gushima ibyo wankoreye. Narindi turo mfite ryo kugutura, agira umutima, oh, uwutegeke. Nzayivuga, nzavuga iyo neza yawe, Mwami, aho nzaba ndi hose, mu mahanga no mu batakuzi. Oh, aho nzaba ndi hose njye nzavuga iyo neza. Oh, nzavuga iyo neza, nzayiririmba njye nyiriho. Oh, nzavuga iyo neza. Oh, nzavuga iyo neza, nzayiririmba nyiriho. Umutima wanjye wuzuye indirimbo nyinshi zo gushima ibyo wankoreye. Oh, narindi turo mfite ryo kugutura, akira umutima, Mwami, ngo uwutegeke. Haleluya! Nkomeje kubifuriza ibihe byiza rwose mwebwe mwese mukomeje kudukurikirana, kandi ndagira ngo twinjire mu mwanya wo guhimbaza Imana, kandi wumve Imana iri hafi yawe, ukomeze gukurura ubwiza bw'Imana, wumve ko buri hafi yawe. Uwiteka ndamusaba kugira ngo akomeze kubana natwe muri iki gitaramo turi gukora. Nawe ukomeje kudukurikira, kanda subscribe, Imana ikomeze kuguha umugisha kugira ngo ibitaramo byose tuzajya dukomeza dukora bijye bigera kuri wowe mu gihe cya nyacyo. Umugisha w'Imana ukomeze kuba kuri wowe uri buduhereze subscribe. Erega na buryo babahimishaga inzandiko nyinshi z'ibinyoma, bakabasiga icyasha kugira ngo batazongera kubakumbura. Erega Mana, icyo ngukundira ni uko utameze nk'abantu. Washyize ibanga ryanjye nawe kure y'amaso y'abantu, kandi Imana, icyo ngukundira ni uko utameze nk'abantu. Wasize ibanga ryanjye nawe kure y'amaso y'abantu. Ningerayo nzicara mbabwira ibyo Yesu yankoreye, ningerayo nzababwira ya mirimo, nzaririmba rwa rukundo yanyeretse, kuko iminsi ihaye iyindi njye sinzibagirwa. Nzajya niringira ko nzahagarara imbere ye, nta soni nzaba mfite, ntabwo banamba nta n'ikimwaro, hoya, nzamuhangara mu maso mutumbire. Nzaba nambaye kunesha kudapfayo, ijuru rizamanuka rizanambagizayo. Dore uwumwami akunda, hoya, ndeka wa mubiri we, ndeka wasiwe, badayimoni namwe byaha, nimunyihorere. Namara maje kugenda sinzabagarukira ukundi.